Ngiye kubaramutsa abanyarwanda kazi banyarwanda nshuti z'u Rwanda nshuti za Rwanda Rugari TV na Rugari akadomo rwa aho muri hose mugira amahoro y'Imana n'imigisha yayo ni Asman niyo nambaza tugarutse kuganira twongera kubasaba ariko nanone no kubashishikariza gukora subscribe cyangwa s'abonner like na share muhanahana cyangwa mukwirakwiza ibiganiro tubagezaho abari inkunga ikomeye muduteye ubwo ndavuga cyane cyane abakunzi bacu n'abandi badukurikira tuzi ko muri benshi uyu munsi rero twongeye kugaruka kuganira namwe cyane cyane abanyarwandakazi banyarwanda abanyarwanda banyarwandakazi muri hanze mu bice bitandukanye by'isi mu migabane itandukanye nkuko twabibasezeranyije twababwiye kenshi nu turacyabigarukaho tuzabura tunabigarukaho ko mufite ikibazo gikomeye cyane cy'abantu biyemeje gukora imishinga yo kuba kamamo amafaranga yo kubiba bakoresheje ubwenge bakoresheje ubuhanga bakoresheje ubucakura bakoresheje imitwe bw'esikoro ubwambuzi bushukana kubera ko babigize umwuga ni nkaho babigize umwuga n'abantu b'intyoza cyane mu kuvuga ntimubazi ntibabazi uretse kuba bararebye bakavuga batereka dukore umushinga wo kubyazamo amafaranga abanyarwanda n'abanyarwandakazi bitwaje ijambo rimwe gusa impunzi abo n'ubundi ni babandi ni kagatsiko ni ya mafia iyobowe yayobeje cyangwa yubanye na Padi Nahimana abanyarwandakazi banyarwanda muribuka ko twakomeje kubaburira n'ubu turacyababurira kandi murimo muragenda mumenyera murimo muragenda mufata umwanya wo gusesenga ibyo tubabwira hanyuma mukabitubwira ibyo ntibishidikanywaho ibyo nta kubica ku ruhande twakomeje kujya tubasubiriramo baringa z'imishinga uriya mugabo Padiri Thomas Nahimana n'abambari be cyane cyane ba hafi ubwo ni Jean Paul Ntagara n'umugore Flora Karenzi n'uriya mugore witwa Mwimayire abandi bakaza nyuma abo ba Sekidende abo bagore ba Brigitte Tuyishime abo ba mwe bariya bose muhora mubona kuri Zoom ntabwo bazi iriva nirizima ntabwo bazi yo bava niyo bajya ntabwo bazi gahunda za Padi Thomas Nahimana na Mwimayire na Jean Paul Ntagara mu kiganiro gitambutse twabamenyesheje cyangwa twabagaragarije uburyo mukwiye kwicara mu gasesengura ku mishinga bababwira ariko bikarangira bababwiye ngo ni mu itera inkunga mwumvise ibya pasiporo tubigarukaho buri munsi kandi tuzobora tunabigarukaho rega mwumvise ibyirimbi mwumvise ibya pasiporo mwumvise iby'ishuri uriya musaza ngo abereye ingirwa vice rector uriya Sekidende munyabagisha ejo bundi noneho padiri abaragaciye ati ndashaka gushyiraho batayo y'abasirikare banyarwandakazi banyarwanda ndagira ngo mbamenyeshe ko nta muntu ujya gushyira umutwe w'igisirikare ngo abivuge abyigamba je hariya ikarage byo nukubatera ubwoba gutera ubwoba leta y'u Rwanda yowe na nyakubahwa Perezida Kagame byo ntabwo bishoboka rero twe turavuga ngo tuzajya tunyomoza Padiri Nahimana
nakari agatsiko k'abatuza yoboye hanyuma namwe mubonereho kwicara musese mu byo tuba tubabwira ibyakagoma bivuyeho ejo bundi none badukanye undi mushinga ngo gukora makomini ngo gushyiraho amakomini ubwo ibyo bintu murabyumva murabibona amakomine hehe amaperefegitura hehe Ruhavuri aho aba Katino aho Jean Paul Ntagara n'umugore we baba Milanton Cape Town hariya muri Afrika y'Epfo aho mwe mayiraba niho bagiye gushyira mu maperefegitura n'amakomine cyangwa baraterekera amakomine yahozeho bakavuga bati burugumestre kanaka konseye kanaka abanyarwanda kazi banyarwanda ubu noneho nubwo atari ubwa mbere n'ubwa nyuma kuko bazazana n'ibindi gusa bari ukugira ngo ababa batabyumvise kuko twe turabakurikirana turabikurikira ibyo bavuga turabizi turabibona kandi nabo ubwo babazi ko ntacyo byatanga ariko intego nyamukuru ari ukureba mu bwonko mwibwe abanyarwanda kazi n'abanyarwanda mwitwa ko muri muri opposition impunzi azabasobanurire urugero niba mutara nawe mubaza azabasobanurire amasezerano afitanye na ishami ry'umuryango babibumbye ryita ku mpunzi HCR pasiporo igira amategeko ayigenga abanyarwanda kazi banyarwanda iriya pasiporo ifite gaciro ki muzayikoresha hehe uretse ko twahagurutse vuba na bwangu tugafatanya n'abandi bamwe muri mwebwe tukayamagana ubwo nuvuga ngo abantu benshi muri mwe mwari mutangiye guhumuka rero mwarabivuze bamwe rwose tunashimira icyo tuyishimira nuko ibyo tubabwira mubikurikirana mugasanga ntimwari mubizi kandi mugasanga n'ukuri kuko yewe Hasumani niyo nambaza Rwanda Rugari TV narababwiye ngo bariya abantu ndabazi Padiri Thomas Nahimana ndamuzi Jean Paul Ntagara ndamuzi Flora Karenzi ndamuzi Mwe Mayire ndamuzi nabo bandi nasezeranyije kuzajya mbanyomuza igihe bagiye hariya bakababisha bakabashushanya bakaba kugira ngo bacucure ku mpamvu imwe gusa ku iturufu imwe gusa yo kuba bari abantu ari intyoza mu gutukana guharabika kwandagaza abantu gutesha agaciro abantu cyane cyane bikorwa n'abagore abagore bari muri iriya groupe y'abatubuzi ya Padiri Thomas Nahimana barimo na wa wundi nita ko yari inzererezi mu Gatenga karinganire irimine ibyo n'ubu ndabisubiramo kandi hari n'ibindi ntaravuga kuba rero karinganire irimine yajya hariya kigosora kabesha abantu bamunzi cyane cyane mu Gatenga yamaze imyaka n'imyaniko acumbikiwe n'umurenge nubaho yaracumbitse aracyahari hanacumbitswe n'abandi bari bacumbikiwe kimwe nawe muri iyo nzu ariko uyu munsi niwe gitangaza noneho bigiye kuba gahomamunwa bati ningirwa perefe wa Gikongo namwe banyarwanda kazi banyarwanda mushyira mu gaciro tuzi ko abenshi muri mwebwe muri abantu bajijutse nubwo muri mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi mwitwa impunzi ku mpamvu zitandukanye ariko kumva umuntu ajya hariya akabishya mukamukomera amashyi
akagira ngo cyangwa kiyibagiza ko hari abamuzi kandi ibyo avuga nabo bafite uburenganzira ubushobozi n'ububasha bwo kubivuga cyane cyane ku munyomozi ibyo bintu mujye mubitekereza ntabwo rero tuzabemerera bazajya bavuga nyine batukane uko bashaka basebanye kandi mujye munibaza abanyarwandakazi banyarwanda ngo ariko uyu muntu witwa ministre utukana kurusha abashumba nanye ngo abashumba usa n'utararezwe usa n'umuntu wawe bamwe bita bamayibobo uyu niwe ministre koko uyu niwe ngirwa perefe ibyo nabyo mujye mubisesengura muzarebe ibintu bavuga muzarebe ibintu bajya kuri zoom bakavuga Ntagara Jean Paul kwikamba akajyaho we na Munyankindi Tarcisse na Sekideni bakamara amasaha atatu n'igice batukanaye ukibaza kandi ngo n'abanyepolitiki ugategereza ikintu cyavamo ijambo ry'umunyepolitiki ryavamo ugaheba uretse ku utuntu tw'utugambo tw'ubudode muntu umugabo nka Jean Paul Ntagara bijye binabatera isoni ariko banyarwandakazi banyarwanda kumva umuntu nkuriya yiyita ministre w'intebe batangiye kujya bivamo na wa wundi nababwiye mujye mukurikira ibiganiro byabo wa wundi bahamagara ngo ni Jean-Jacques Bosco witwa Filippo noneho muzumve ukuntu atangiye kwivamo ubundi yajyaga avuga ngo Florian niwe wajyaga avuga ngo uyu nguyu ngo ni umuvandimwe wabo ngo ni inshuti yabo ngo iba mu Rwanda mu kiganiro cyatambutse ejo cya Jean Paul Ntagara na Sekidende na Tarcisse wa wundi ntiyivuyemo se tubibutse ko nawe ari umunyacyangu ibyo bintu mujye mubisesengura mujye mwicara mubisesengure banyarwandakazi banyarwanda kandi mukomereze aho ngaho twarabwiye ngo nimuhate ibibazo Padiri Thomas Nahimana nimumubaze ejo bundi yavugaga batayo kugira ngo abashyuhe umutwe vuba nk'uko abimenyereye bahite bamwohereza amafaranga none bati umushinga wo gushyiraho amakomini namwe munyumvire abantu bazima namwe iyo mwumvise abantu nka bariya nka Jean Paul Ntagara ajya hariya akavuga ibintu nk'ibyo ngibyo ati muvuga amakomine yanyu ariko mwuka byaramo abantu bamara imyaka n'imyani kubatunzwe n'amagambo n'ibinyoma gusa kwiba abantu bakoresheje umutwe akicara hariya imbere ya kamera umugore we Forora yihirya mu cyumba agahamagara mukunzi wacu woni Ntagara urifuza ijambo turi mu kiganiro kandi bari kumwe mu nzu ibyo nibyo ntabwo mwumva icyo bisobanura rero mukomeze mube maso mwoje magazi amazi ntakiri yayandi muvumbure Padiri Thomas Nahimana na kariya gatsiko yayobeje yayobanye nako kandi ayoboye mumuhati ibibazo iyo mishinga ya buri munsi ni baringa nk'uko niyo ngirwa guverinoma yabo ari baringa ntabwo tuzareka kubivuga ntabwo tuzareka kubanyomoza ntabwo tuzareka kubabwira ngo ibyo murimo ntabwo ari byo
ntabwo tuzareka kuburira abanyarwanda batazi Padiri Thomas Nahimana na Jean Paul Ntagara nabo bagore bande ntabwo bizakunda izo mpuhwe za bihehe bahorana sinzi ngo nibafashe kanaka biya bari ukugira ngo kandi mumaze kubibona abanyarwandakazi banyarwanda mumaze kubibona ko bari ukugira ngo dore ko bazi kuvuga mwarababonye ukuntu uriya mugore Flora Karenzi rwose azi kuvuga azi abafite impuhwe abafite imbabazi mu maso ariko ya nta kindi bigamije uretse kubakurura kubasheta ngo muze kuzamura amarangamutima yanyu ariko azamuwe n'uburiganya n'ubwesikuru bwabo kugira ngo mwohereze amafaranga hanyuma ayafindire namara kuyafindira babandi yavuze ngo barashaka gufasha amwohereze utudorari 10-20 kandi mwamwohereje $5,000 by'idorari n'amayero ibi bintu nimubimenye ibyo gutekereza yuko ngo tuzaceceka bakadusebya bakavuga ibyo bashaka nk'uko babimenyereye ibyo njyewe ntacyo bimbwiye na gitoro kandi nzi impamvu narayivuze n'ubu ndayisubiramo n'ubu birirwa mu bugambanyi butandukanye bw'ubugizi bwa nabi bw'ubundi bwoko mbagamije kuducecekesha cyangwa kugira ngo bancecekeshe ntabwo bishoboka nzabanyomoza kandi nzatanga inama ku bantu ku banyarwanda n'abanyarwandakazi baba muri opposition kugira ngo birinde bagira amakenga y'ibyo Padiri Thomas Nahimana na groupe ya mafia y'abatubuzi y'abisukuru bababwira ibi muzabibona bamwe mwatangiye kubibona arabizi ko barikina igitabagaseka ariko kubera yuko bavumbuye ko iyo bavuze mu babyarira umusaruro niyo mpamvu nyine mubona bashishika turabwira ngo nimurebe igihe batangiriye dufite umushinga uyu n'uyu sekideni ngo ni visi rekiteri ngo w'ishuri namwe munyumvire ariyoboreye hehe mumuhe amafaranga rero padiri ajye hariya muri imprime akora ibikwangari ngo ni pasiporo hanyuma avugane na Mukamurenzi Jeanne ngo ingirwa minisitiri ngo niba ari ibibazo by'impunzi nabonye no haradutse n'undi ngo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Trifina uba iriya za hehe ariko mani ishobora byo banyarwandakazi banyarwanda bati Jeanne iyo pasiporo ushishikariza abantu bakavuga n'igiciro cyayo amayero 70 amadolari 70 nanga hazagira ujya hariya atanga ubuhamya mu bagize ibyago byo kohereza ariya amafaranga abwo yati yewe nagiye hanaha ngendeye kuri ya passport ese ubundi kuki mutabaza Padiri Thomas Nahimana umubwire muti turifuza kuzahurira hanaha nk'impunzi tugakora inama tugakora kongere nk'impunzi ntimuba hanze mwarabigerageje se igihugu mwashatse cyangwa mwifuza gukoreramo iyo nama ariko kugira ngo mubone Padiri Thomas Nahimana kirabangira nubwo mwabigerageza ntabwo mushobora kumubona ikiza ni uko mutangiye kumumenya no kumuvumbura ntabwo rero tuzakura mu rugi rwose ntabwo tuzareka kunyomoza Padiri Nahimana n'amanyanga y'ina n'ubwesikuru bwe n'abariya abantu bafatanyije twebwe turababona turabakurikira kandi hari icyo tumaze kugeraho namwe muzabirebe
hari benshi bamaze kwitandukanya nawe, hari benshi batakitabira ibyo yita ibiganiro. Iyo byamukomeranye afata umwe muri ba bagore ati mwemayire cyane cyane, ati ngaho kurura abantu kuri Zoom, jya kuri Zoom hanyuma uvuge nuko abantu bandike muri chat, abantu babandi babiri batatu bahamagare, nuko ubwo ngo akoze politiki gutukana, gutera ubwoba, kubeshya beshya, yikomanga mu gatuza. Ibyo ni ibintu bidashobora kugira icyo bitanga na gitoya, uretse kugira ngo abantu babone bavuge bati aho nyirakana akazi kuvuga, turagiye tugiye kuvanaho agatsiko, kandi ari bo gatsiko ahubwo. Ntandurirwana n'ingoma mwa Banyarwanda kazi n'Abanyarwanda mwe mu bahanzi, ntandurirwana n'ingoma. Ntabwo abantu bashobora kujya bababeshyeshya ibigambo, amagambo gusa, umunwa gusakuza, gukorongana, gutukana, gushira isoni, ibintu by'ubunyamusozi, ibyo bita sauvagerie mu Gifaransa. Ntabwo ibingibi ari politiki, ntibakababeshye. Kandi igihe kizagera, turabizi neza ko igihe kizagera, namwe ubwanyu twaravuze ngo bariya abantu barashakishwa, namwe ubwanyu muzabyikorera cyangwa mwaranabitangiye, musaba ibihugu muba gukurikirana Padiri Thomas Nahimana nabo bafatanya kubiba, kuko ibimenyetso murabifite by'amafaranga mwagiye mu muhadori igihe kibaye kirekire cyane, tubayishyiye byinshi. Reka tugomba kubabwira, ntacyo turababwira, kuko bariya abantu bafite amateka. Twarababwiye ngo turacyegeranya urutonde rw'abantu bamaze imyaka batanga amafaranga kuri konti ya Padiri Thomas Nahimana, na no kuri za telefone ze n'abo baforora. Twarababwiye ngo mukenge impamvu bariya bagure batanga nimero zabo za telefone. Ubwo ntacyo bibabwiye, ntacyo muvanamo. Muhumuke, mube maso, mutinyuke, muharanire uburenganzira bwanyu, kandi mwitandukanye n'amagambo y'ibinyoma agamije ubwesikoro ya Thomas Nahimana n'abambari be, ubwesikoro, ubutuzi, ubwambuzi, bushukana bibaranga kugira ngo babavanemo amafaranga. Naho ubutaha